nago biraza neza kwako nibwo nyitangira navuga phase nk'iya kabiri ya rehabilitation hanyuma yugana n'abaganga bakubwira ko igihe gisigaye kingana gutyo ku byo wakongera ku mukinnyi waga ku kibuga n'aho bivu numva guhera mu kwa doctor yambwiye ko mu mpera z'ukwa kane wenda nzaba natangiye ku jogging gace gace so rero byose biterwa n'ukuntu umuntu ari kwifuza ugategerezwa reba ni n'Imana ibyo nyine imigisha ishyiramo nimba nta kindi wenda kizazaho nyuma yawo ariko kimengira ngo bari wavunika ni ugiye kuganira n'itangazamakuru niba ntibeshye hari aba nyuma y'uko uvunitse hari ibyavuzwe umukinnyi wakugonze yagusabye imbabazi ekipi yaje gusura ibyo byose ngira ngo ni wabitubwiraho nyuma y'uko habaye icyaha gikorwa cy'imvune ikomeye cyane wagize bo umukinnyi yaransuye twara nyine nibiba mu mpira kandi yambwiye ko na attention yabikoranye navuga ko ari staff ntabwo ari ekipe yose yiwe yaje ni staff bakeya n'abakinnyi bagenzi be baje kunsura byararangiye niko navuga ntacyo bizafekta actually ni ukugira ngo tumbanze nkire ninyira nzagaruka mu kibuga ko hari n'abandi bavunitse imvune nk'iyanjye kandi bari gukina ndababona urumva rero mfite ama example y'abandi nanjye nta mpamvu yo kugira ngo wenda numve ko birangiye kariyeri irangiriye hano no ni imvune ivurwa kandi gakira bo navuga ko ntacyo badakora kuva ku munsi wa mbere ko na n'ubu baracyankurikirana umunsi ku munsi ari abayobozi ari abatoza na coach waje naravunitse uyu nguyu ari coach Bukasa nawe yakurikiranye imvune yanjye kandi atarahari surumva rero ni ekipe igerageza kumfasha mu buryo bwose bushoboka kubera ko iyo imvune nk'iyi ibaye hari ibintu byinshi nyine uti bigenda ukumva nta muri wowe birarangiye ariko ufite ekipe cyangwa se ufite famiye nka S Kigali uremana n'umugisha nagize bituma nzagaruka na vuba cyane.